Karibu na none ku Gasusuruko TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Ubu rero tukaba uyu munsi twabateguriye ikiganiro abakunzi bacu bamaze iminsi badusaba cy'ukuntu wategura salade y'amashu. Ubwo rero akaba ari byo tugiye kubereka, nkaba ndi bwifashishe ishu, ni kimwe cya kane cy'ishu, nacyo ntabwo ndi bugikate cyose. Dufite karoti imwe, dufite kokombre imwe, dufite inyanya ebyiri, dufite igitunguru, dufite n'umushongi w'amazi y'indimu. Rero tugiye kubana, ngiye muri kumva, ni Josiane Iradukunda. Nkaba ngiye gutangira mbereka uko wategura ino salade, tuze kubana. Ndabizi iraza kuba ari nziza cyane kandi iryoshye. Reka rero dutangire tuyitegura, turebe uko babitegura. Nkwibutsa aho utarakanda subscribe, gukanda subscribe kugira ngo nawe ube umwe mu bakunzi bacu, kandi unakanda no kuri iyo nzogera iri hirya. Nukanda subscribe right, ubona inzogera, uyikandeho kugira ngo uzajye ubona buri kiganiro tukigishyira. Rero dusuhuza n'umukunzi wacu witwa Yvette Yvonne. Ntabwo ndi kwibuka neza umuntu wasabye iyo salade, ariko ni hagati y'abo bantu. Rero ndizera ko muraza kuryoherwa nimubona ukuntu tuyitegura. Reka dutangire. Ugerageza gukata utuntu dutoya, kuko ubu ngubu nagakoresheje karakuma bakoresha bakora salade, ariko nshatse kugira ngo nereke umuntu. Hari igihe umuntu ashobora kugira complexe yo gukora agasalade gatoya ari mu rugo, kubera ko aba abona nta, wenda icyo cyuma ntacyo afite. Kandi ushobora gukata agasalade gatoya cyane, nyine agashuka jyukada gatoya cyane gashoboka, kugira ngo bize kumera nk'ako kuma, kandi birakunda ukamekinga shock utari buze kwitema. Ariko ukagenda ukata gato gato, kugira ngo n'umuntu udafite kiriya cyuma. Gasusuruko TV nicyo tubereyeho, kugira ngo twereke umuntu wese ko ibintu biba byakunda udafite n'ibikoresho bihambaye warya neza, kandi ukarya ibintu byiza, kandi udafite n'ibintu bihambaye cyane. Urumva twarekera akangaka, noneho dufite n'igitunguru nk'uko nabiberetse. Byaterwa n'uko umuntu ashaka kuza kugikatiraho. Igitunguru hari umuntu uba ushaka kugikata atashyiramo uduce, nk'uko muri kubibona. Nkunda no kubikoresha muri decoration, ariko ubwo niyo muhise mubona ukuntu tubigenza. Hari umuntu ushobora kwibaza ati se ko turi gukata ibintu binini bishobora gushya? Ntabwo ari binini cyane, kubera ko njyewe niyo mpamvu ntaberetse vinegre. Ndabizi mwari bubimbaza iyo nza kubyibagirwa kubibabwiraho. Ntabwo njye njya nkoresha vinegre kubera ko igira ingaruka mu mubiri w'umuntu. Na acide igira ingaruka ikomeye cyane, wenda n'indimu, ariko indimu uko byamera kose ntabwo imeze nka vinegre. Ingaruka ntabwo zingana, indimu yo nta kibazo kuko urebye n'akamaro kayo ni kenshi. Rero ntabwo njye njya nkoresha vinegre, njye nkoresha indimu kugira ngo
mbe nizeye neza ibyo nkoze ko nta ngaruka bishobora kugira ku mubiri wanjye. Rero namwe nicyo nabashishikariza kuzajya mukoresha indimu kuruta uko mwakoresha vinegere. Rero ibi bitunguru nubwo mubona ko bijya kuba binini cyane nago aba ari binini cyane, iyo usutseho indimu bitabigenda neza bikaza gushya nk'uko ubishaka kuruta na vinegere uburyo rwose ishobora kukugirira kugukorera salade neza. Rero nkabasaba ko abantu bazareba ino video yo gukora ino salade muzabigerageze murebe bizakunda ukoze uburyo salade ikoresheje vinegere imera mu kanwa naga ariko iyi ndimu imera. Icyagorana wenda ni ukuzibona, ariko ubundi test yo ni nziza. Dufite na kokombure nk'uko nabiberetse, ugenda ukata utuntu dutoya. Hari abantu batazi uburyo kokombure bayishyira kuri salade, niyo mpamvu nakoze uko nshoboye kugira ngo iboneke. Muze nze kubereka uburyo bayishyiraho. Iyo harimo imbuto isa nk'ikuze cyane nyine kokombure, harimo imbuto ugerageza kuzikura mukeretse, niba wenda hari uwatwungura igitekerezo niba hari icyo imbuto za kokombure zimara ku buzima akatwungura igitekerezo, ariko njye ntabwo njya nzishyiramo. Ndi kubereka uko babikata noneho mu nyuma ndaza kubereka noneho uko ndabana nabipanze nyine ku iplato yanjye ukuntu kugira ngo mbere kuko babikata ntabwo ari gutya biraba biteguye kuko urabona ko bijagaraye. Kandi mbibutsa ko na kokombure ifite akamaro kanini ku mubiri w'umuntu. Ushobora no kuyiteka mu mazi ayo mazi ukayanywa cyangwa se ukayirya ari mbisi, biba byiza kurushaho. Rero ndumva iyo ngiyo ariyo ndibuze gukoresha irahagije. Noneho tuze tugiye gukata n'urunyanya. Eka noneho ngiye kubipanga ku iplato ndi butegurireho. Mbibutsa ko dufite na karoti hano narabye. Rero murabona ko nabanje ku isahani nabanjeho amashu, noneho ndangije nshyiraho kokombure ku mpande. Nabona ni utuntu turi simple mwadukora. Noneho ngiye gushyiraho na karoti. Ubundi kudekora byo udekora uko wumva ubishaka, ntago bigira amategeko. Dekorasiyo yego igira amategeko
amwe n'amwe nyine ariko ukora ibinogeye ijisho ryawe njye bishobora kuba binogeye ariko wowe ngiye ubona atari byiza noneho naha turashyiramo udukaroti gusa ikintu kiba cyiza wenda nababwiraho gakeya ku kintu cyerekeranye n'amategeko yo kudekora wenda icyo wakora kitanakabije cyane ni ugukora ikintu cya repetition repetition muri decoration nicyo kintu cya mbere ukagenda usubiramo ibintu utavuze ngo urakora ikintu hari ntugisubire ukagenda ukora ikintu cya repetition icyo kiba gihagije gusa ubundi ukadekora neza tugiye gushyiraho ya mazi y'indimu yacu ureba neza ko ahantu hose wahagejeje kugira ngo salade ize gushya nyine nta hantu hasigaye wibagiwe nakoresheje aya mazi y'indimu nakoresheje indimu ebyiri noneho igikurikiyeho iyo umaze gushyiraho iyo uri umuntu ukunda mayoneze ushyiraho kugira ngo uze gutegerezanya na mayoneze wayishyizeho ariko unayishyizeho nyuma ugiye kurya nta kibazo ni ukugira ngo byose mbereke uko bigenda turashyiraho ka mayoneze gakeya rero bakunzi bacu mwabanye natwe kuri uku kuntu bateguramo salade y'amashu ndabashimiye tugeze ku musozo wayo ni uku nguku bategura salade y'amashu ariko ubaye ufite igitekerezo inyunganizi watubwira nta kibazo ni karibu twebwe nta kibazo njye ni uku nguku nyitegura kandi mwakoze kubana natwe muze kuryoherwa nimuyitegura namwe muze kuryoherwa kandi turabakunda cyane imana ikomeze ibarinde gusa mbashishikariza kwibuka gukanda subscribe ku bantu batarayikanda kubayikanze namwe turabashimira cyane muraba agaciro kuri twebwe imana ijye ibaha umugisha aho muri hose turabashimiye ko mwabanye natwe iki kiganiro kikaba kirangiye njyewe mwumvaga na Rishosiyani iradukunda kandi tubararikira gukomeza gukurikirana buri munsi tuzajya tugerageza mugire ikintu mwunguka kandi natwe tugire ikintu tubungukiraho mujye muduha comments zanyu turazishaka turanazikeneye cyane sawa rero mwakoze muri abagaciro Yvette Yvonne ndabasuje n'abandi bakunzi bose impamvu nuko mbatuye iyi salade kuko nibo bayisabye ndayibatuye muze kuryoherwa muzaryoherwe nimuyitegura imana ibarinde namwe bakunzi bacu turabakunda cyane.